uruhererekane rw'ibyo tunyuramo n'ubuzima bwa muntu. Nitwa Esther Dushimire, mbahaye ikaze. Ese birashoboka ko wahungira ibibazo ufite mu gushaka umugabo cyangwa umugore? Nubwo abantu twese tuvukira mu miryango tutigeze tugiramo uruhare, nta n'amahitamo yo kuvukiramo twagize, ariko kandi twisanga mu ngaruka z'imiryango twavukiyemo. Ariko nubwo buri wese adahitamo umuryango azavukiramo, ariko agomba kwakira ibyiza n'ibibi ahura nabyo muri uwo muryango bitewe n'uko uwo muryango umeze. Umukobwa umwe yavukaga mu muryango urimo amakimbirane. Se na nyina bamubyara ntibumvikanaga. Imibanire y'abo babyeyi yarangwaga no guhimana, intonganya ndetse n'imirwano by'urudaca. Kuva uwo mukobwa avuka, yisanze muri uwo muryango. Yamenye ubwenge, abona ibyo bibazo byo mu rugo. Arinda akura, nta mpinduka arabona. Uyu mukobwa yakuranye agahinda kenshi, yifuje kuba yahunga umuryango we kuva akiri muto, ariko bikanga. Ntiyaruhukaga, yumvaga atekanye iyo bagagiye ahandi hantu hatari mu rugo iwabo. Uyu mukobwa yifuje kuva mu rugo kenshi, ariko bikanga kuko ntawuhunga isano. Yaragendaga bikarangira agarutse mu muryango, n'ubundi agasubira muri bwa buzima. Igihe kimwe yaje guhura n'umusore. Uwo musore aramukunda, ndetse n'umukobwa akunda uwo musore. Bombi barakundanaga cyane. Umukobwa yumvaga ko abonye aho aruhukira. Umusore yari atuje kandi yivugira amagambo makeya. Gusa umukobwa we, kubera ibibazo byinshi yari yarakuriyemo, yavugiraga hejuru kandi akavuga amagambo menshi mu gihe gito, kandi avuga cyane. Ariko igihe bari mu rukundo n'uyu musore, ntiyabigaragazaga kuko babaga mu munyenga w'urukundo. Ntabyo bagiraga bapfa, kuko imiterere ya buri umwe ntiyagaragaraga cyane. Kuko umusore yari atuje cyane, adakunda kuvuga, mbese umukobwa yumvaga yarasubijwe. Igihe kimwe umukobwa yumvaga arambiwe ubuzima bw'iwabo, bwahoraga bumuhangayikishije adatuje, asaba umusore ko bakibanira. Umusore yaramwemereye, barabana mu bushobozi bari bafite, babanye neza. Uko ubuki kurangiye, batangiye kugaragarizanya abo bari bo. Umwe abaho nka we nta kwifata, umwe abo umugore, undi abo umugabo. Uyu mugabo nubwo yari acecetse kandi akunda gutuza, yarera bitewe n'uko nawe yarera kuri mu muryango urimo amakimbirane. Ariko muri uko gukimbirana kw'ababyeyi be, iteka byaturukaga kuri nyina umubyara, kuko yari umubyeyi utongana kandi uvugira hejuru. Yagiraga amagambo menshi cyane kandi ababaza. Imiterere y'uyu mubyeyi w'uyu mugabo yari yaramuhungabanyije cyane, ku buryo yumvaga umuntu uvugira hejuru agahita abona isura ya nyina wamubyaye. Ntiyakundaga umuntu uvugira hejuru. Mu by'ukuri nta tandukaniro ryari riri hagati y'umuryango umukobwa yakuriyemo ndetse n'uwo musore yakuriyemo. Uyu mugore we yiyumvishaga ko ubwo asanze umuntu umukunda ahunze ibibazo ndetse n'umubabaro yagirire mu muryango we. Mu by'ukuri abantu barakundanaga cyane, ariko umugore yavugiraga hejuru iyo habaga habaye ikibazo, cyangwa se batagize icyo bumvikana n'umugabo we. Yaratonganaga agaceceka bitinze. Umugabo we yaracecekaga ntagire icyo avuga na gito, ahubwo akawuhima umugore we mu mikorere. Kumuhima byo byatumaga uyu mugore arushaho kuvuga cyane no kutihangana. Uko uyu mugore yavugaga n'ibyo yakoraga, icyahitaga kiza mu mugabo we ntiyasura nyina wamubyaye,
ariko akamukomeretsa kubera imyitwarire ye. Umugore nawe ntiyamenyaga igitera umugabo guceceka cyane, gusa byaramubabazaga bigatuma yumva umugabo we atamukunda. Urukundo uyu mugore yifuzaga ku mugabo we si rwo yabonaga, kuko yifuzaga umuntu wamuvugisha neza, akamuganiriza, akamwitaho, akamukorera buri kimwe cyose, akamwibagiza ibibazo by'umuryango yakuriyemo. Umuryango utarigeze umuha urukundo ahubwo wakomerekeje umutima we. N'umugabo yifuzaga umugore ucishije makeya, utuje, wiyoroshya mu mivugire kandi ugerageza kumwumva. Ariko muri ibi byose yifuzaga, nta na kimwe umugore we yari afite. Ibi byatumye uyu mugabo aba acecetse kurusha uko yari acecetse mbere. Ntiyongeye kugirana ibiganiro n'umugore we. Yakoraga ibintu byose acecetse, gahunda zose umugore ntiyazimenyaga, kubera ko yabikoraga acecetse byose. Guceceka ni byo byamuhaga amahoro. Mu rugo rwabo babanye bashaririwe, kuko buri umwe icyo yifuzaga muri mugenzi we si cyo yabonaga, ahubwo yabonaga ibitandukanye n'ibyo yifuzaga. Ituze no guca bugufi umugabo yifuzaga ku mugore we si byo yabonaga, no kwitabwaho n'amagambo meza umugore yifuzaga mu mugabo we ntabyo yabonaga. Babayeho bose bashaririwe n'ubuzima, kuko no gukora ikiganiro hagati yabo byaragoranaga, kuko nta n'umwe wari uzi buryo ki yatangira mugenzi we ngo baganire, kuko umwe yumvaga akeneye ko mugenzi we yamwumva n'undi bikabuko. Ni byiza yuko niba ubonye uwo muzabana mwiyemeje muhuje umutima wo kubana, ko mwabwira ni ubuzima mwagiye munyuramo n'ingaruka byabagizeho. Yaba umukobwa witegura kubaka urugo cyangwa se umusore, ni byiza yuko mubwirana abo muri bo by'ukuri, kugira ngo ibyo mwaciyemo bitazababera imbogamizi mu rugo rwanyu. Gerageza kwita ku kinezeza mugenzi wawe cyangwa se kimubabaza, kuko ari we soko y'ibyishimo byawe. Niba hari ibyo ubona bitagenda neza mu muryango uvukamo cyangwa se umuryango wakuriyemo, ukumva wifuza kubihunga ukabihungira mu rwawe ugiye kubaka, tekereza ko n'abashatse ubu bakaba barimo gushwana bashaka gatanya. Abenshi bagiye bazi ko bazagira ingo nziza kandi zinezerewe, kandi bazabona amahoro asesuye. Kubaka urugo ntabwo ari uguhunga ibibazo by'umuryango uvukamo, cyangwa se ubuhungiro ugiyemo, cyangwa se ugiye gukizwa ibikomere n'uwo muzabana. Birashoboka ko mugiye kubana yababaye kurenza uko wababaye. Menya ko ugomba kuzanira umunezero wo muzabana, kabone n'ubwo waba utarigeze uwubona. Imibanire myiza isaba kwitanga ku mpande zombi. Umunezero w'urugo uzanwa n'uko umugabo ari mwiza ndetse n'umugore ari mwiza. Uruhare rwa buri wese ni ngombwa, aho gutinda utekereza uburyo ugiye kwakira ibyiza uhabwa n'undi muntu. Tinda utekereza ku cyo uzakora kugira ngo mugenzi wawe abeho yishimye. Uruhererekane rw'ibyo tunyuramo n'ubuzima bwa muntu. Ndabashimira mwese mukomeje kudukurikira. Nimwibagirwe gukora subscribe, share na comment. Imana ibahe umugisha.